wari umunyamabanga wa leta muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu Dr. Alvera Mukabaramba amaze gushyikiriza inshingano yari afite muri iyi minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu amaze gushyikiriza rero Prof Shyaka Anastase ministre muri minisiteri y'ubutegetsi bw'igihugu Mukabaramba rero Alvera ni umwe mu basenateri bane baheruka kwemezwa na perezida wa Repubulika bazinjira muri manda nshya ya sena izatangira muri uku kwezi kwa cumi yari amaze imyaka umunani muri iyi minisiteri ashinzwe imibereho myiza y'abaturage muri byo bimwe rero mu byo yasabye ko byakwitabwaho ni ibirebana no kwita ku bafite ubumuga mu mashuri babashakira insimburangingo ndetse n'inyunganiro ngingo yanavuze kandi ku kibazo cy'abakurwa mu muhanda abaderenka bave mu transit center bakajya muri rehabilitation centers hanyuma kubasubiza mu buzima busanzwe igihe tutazumva ko abantu bamaze kuba rehabilite bagomba gusubiza mu buzima busanzwe mu kuba kubashakira icyo bakora n'ubundi barongera bagasubira mu muhanda niba bari rero inshingano zahawe kino kigo hari prevention hari rehabilitation hari na reintegration z'abadereka ni ikintu rero gikomeye nacyo Ministre w'ubutegetsi bw'igihugu Prof Shyaka Anastase yashimiye Dr. Mukabaramba Rivera ubwitange n'umurava yakoranye kandi amwifuriza no kuzasohoza neza inshingano nshya z'ubusenateri yahawe